imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri gukomeza kugaruka kuri iyi nkuru muri uyu mugoroba wo ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka turimo w'ibihumbi 2024. N'amakuru abantu benshi bamaze iminsi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. N'abana bahariya mu karere ka Ruhango, n'abana bo ku ishuri ribanza rya Cyobe umurenge wa Mbuye muri kariya karere ka Ruhango, aho bakoze igikorwa cy'indashyikirwa. N'abana mwagiye mubona nk'uko amafoto yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga, hari abantu bagiye bakora amakadire y'aba bana. Mu by'ukuri aho imvura yagwaga ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka w'ibihumbi 2024, hanyuma abana bakareba uburyo iyo mvura irimo umuyaga, irimo n'imvura nyinshi, barangije mu by'ukuri baravuga bati ikirango cy'igihugu, turabona ikirango cy'igihugu, twize gusigasira ibirango by'igihugu, iri somo twararyize, none turabona idarapo ry'igihugu rigiye kugwa, mucyo tugende iririya darapo mu by'ukuri turisigasire, dufata icyuma ku buryo ririya darapo ritaguruka. Urumva iyo mataliti imeze gutyo. Abantu benshi ngira ngo ajya makuru mu by'ukuri ashize iminsi ku mbuga nkoranyambaga, benshi batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, bati abantu mu by'ukuri abaturage bagakwiriye kwigira kuri aba bana ku kijyanye no gukunda igihugu. Nyine nawe byumve, mu by'ukuri witegereje aba bana urabona ko imyaka barimo urebye byibura no guhera wenda nko ku myaka 7 gutyo, ukazamura wenda ukageza nko ku myaka nka 12-13 gutyo. Ni muri 12-13 nicyo kigero ugereranije wabarira muri aba bana. Noneho umwana ungana gutyo, can you imagine akagira mentality imeze gutyo ngo idarapo ry'igihugu rigiye kugwa, none reka tugende turisigasire? Umve n'imvura yagwaga ari nyinshi, kugira ngo byembere uburyo imvura yagwaga ari nyinshi, no kugira wumve mentality y'aba bana ndetse n'ikigero cyo gukunda igihugu cyababyaye, aba bana beza b'igihugu mu by'ukuri mentality bafite. Iyi mvura kuri iki kigo yashenye ibyumba bigera kuri 2, yashenye ibyumba bigera kuri 2, n'imvura yagwaga ari nyinshi, ndetse yashenye n'ibiro by'umudugudu wa hariya wa Cyobe, n'ubundi iri shuri risanzwe riherereyemo. Nyine byumve uburyo umutima w'abana bagize mu by'ukuri, benshi aba bana barabishimiye cyane. Hari benshi nabonye ku mbuga nkoranyambaga bagenda bafata amafoto mu by'ukuri bagakoresha artificial intelligence mu by'ukuri bagaragaza nyine ubutwari bw'aba bana, uburyo imvura yagwaga, n'abana batangaje mu by'ukuri. Umwana ungana gutya nyine ni kigaragaza ko mu by'ukuri kuri iki kigo bafite abarezi beza. Kuri ubu ngubu aba bana mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga benshi bavuga ni ukuri ubuyobozi bubiteho, bareba aba bana babahereza ibihembo. Kuri ubu ngubu n'amakuru meza nkuzaniye ni ukuri Leta y'u Rwanda ni umubyeyi. Leta y'u Rwanda ni umubyeyi, nabo bareba ikintu bakabona ko koko gikenewe bitewe mu by'ukuri n'ibi bikorwa aba bana bakoze. Aba bana bageraga mu 9 biga mu ishuri ribanza rya Cyobe mu murenge wa Mbuye, bahembewe igikorwa cy'indashyikirwa, bagaragaje cyo kuramira ibendera ry'igihugu ubwo inkubi y'umuyaga yashakaga kurigusha. Muzi kuba idarapo ry'igihugu ryagwa hasi, muzi uburyo ari ibintu bibi, cyangwa se nubona idarapo ry'igihugu riri hasi nyine ritamanitse ngo rigere hejuru, haba hari ikintu kidasanzwe nyine kiba cyabaye mu gihugu. Wabuzi ko nk'igihugu hari igihe nk'abantu benshi wenda haza nk'ikiza, abantu wenda benshi bagapfa nko mu gihugu runaka, idarapo bagafata like nk'iminsi nk'ingahe idarapo bakaryururutsa. Nyine byumve nyine idarapo none kuba riri hasi,
kuba idarapo riri hasi abana bakarire bakavuga ngo iri darapo rigiye kugwa mata ritaba abana bafite bati ibi batumuye ugiye kugusha rino darapo abana icyenda bose bakavuga bati reka tugende kubera ko ibintu twabyize gusigasira ibirango by'igihugu nk'abantu mwe birarenze cyane. Aba bana bagaragaje ubwo butwari ku itariki ya kabiri ukwakira 2024 ubwo hagwaga imvura ivanze mu muyaga mwinshi. Umwe muri abo bana soka yihuse abonye ko ibendera igiye kwitura hasi. Umunyeshuri yafashe icyuma ririho tabaza bagenzi be umunane bafatanya muri icyo gikorwa ibendera ntiryitura hasi. Ngira ngo mu by'ukuri urabona uwo mwana wasohotse bwa mbere ngira ngo nuwo nguwo uri buze kuza kubona kuri iyo screen yawe. Uyu mwana wafashe ya mbere yitwa Gisubizo Ernest avuga ko yumvise abanyeshuri bakomera ku ibendera rigiye gutwarwa n'umuyaga asohoka mu mvura arariramira ati bagenzi banje umunane baraje turafatanya ariko babonye imvura ibaye nyinshi barayihunga nsigara njyenyine. Avuga ko umurezi umwe ari wo wamutabaye basigasira ibendera bararyururutsa n'iryatwarwa n'umuyaga. Uyu mwana avuga ko bigishijwe ko ahari ibendera ry'igihugu haba hari ubwigenge kandi ko iyo ibendera riguye hasi igihugu kiba gitaje ikizere. Umuyobozi w'ishuri ibanza rya Cyobe mugirwa nake aho avuga ko mu isomo ry'uburere mbonera igihugu bahabwa harimo gukunda igihugu no kurinda ibirango by'igihugu birimo n'ibendera. Ati ndashimira aba bana kuko bagaragaje igikorwa cy'indashyikirwa nifuza ko byabera n'abandi urugero rwiza. ACP Teddy Ruyenzi ushinzwe guhuza ibikorwa bya polisi n'abaturage yavuze ko abanyeshuri bakoze igikorwa cy'ubutwari batitaye ko bashoboraga kuhasiga ubuzima. Ati baranyagiwe bakubiswe n'umuyaga ati nibabyitaho bakomeza gufata ibendera ry'igihugu ngo ntirigwe. Ati tubashimire twese. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yavuze ko ibyo abana bakoze bifite aho bihuriye n'ibyo bagiye bahabwa n'abarezi muri rusange. Ati harimo n'icyizere urukundo rw'igihugu ubutwari ubumwe ndetse n'ubudaheranwa bigenda bizamuka mu Banyarwanda. Mu by'ukuri abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Umutima w'aba bana bagize mu by'ukuri mw'abantu mwe ni ibintu bitangaje kubona umwana anyagirwa kemera ko anyagirwa. Murabizi ukuntu abana bari igihe batinya imvura cyangwa se bakabana arwara ariko bakavuga bati mu by'ukuri twebwe ikirango cy'igihugu ntabwo kigomba kugwa hasi. Kanswe ko bigishijwe mu by'ukuri bavuga ngo iyo ikirango cy'igihugu kigiye hasi igihugu kiba gitakarijwe icyizere. Mu by'ukuri mw'abantu mwe mentalite y'aba bana abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru. Ibi bintu mu by'ukuri byabereye hariya mu Ruhango abantu benshi bari no gushimira aba barimu ngira ngo uri buze kuza ko wanabona kuri iyo screen yawe. Mu by'ukuri bari mu beza bahaye uburere aba bana mu by'ukuri mwarimu ku isonga. Abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Hari wagize ati wawati kabisa narabyiteguye bwo n'ahantu hari kugenda abantu benshi batangaza amakuru. Ati narabyiteguye kabisa ati wawati igitego cy'inzozi zanjye kibona post y'abo bana ati kabisa byandenze ati kora neza uzagororerwa. Undi ati ni ukuri biratangaje cyane aba bana ni abahanga kandi ara abiteho. Undi ati absolutely thanks to the RNP for giving value these child lands work. Undi ati nizere ko rwose ni ukuri ahubwo batazongera no kwishyura ishuri ati kugeza basoje kuko iki gikorwa bagaragaje ni kigaragaza ko mu by'ukuri bakunda igihugu cyabo. Undi ati ni ukuri aba bana ahubwo bagombe bigire ubuntu mpaka. Undi ati uwo mukobwa yakoze rwose kuba yarafashije abandi bana. Ati abo bana ni intwari nabonye ibanza ni umukobwa umwe gusa. Umukobwa umwe nawe wavuze ati basaza banjye bagiye guhatana nanjye reka njye guhatana. Uyu mwana n'ubundi nyine umwana w'umukobwa abantu benshi bari kumutangarira cyane. Udati abayobozi n'abarimu ati ni ukuri bashimirwe cyane ati kubwo iki gikorwa bakoze doko wumve
abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru nk'uko mumaze igihe mubibona ku mbuga nkoranyambaga, benshi bari kwishimira cyane ubutwari bw'aba bana ndetse mu by'ukuri n'ukuntu baje kuza kuba bahembwa nk'abanyeshuri nyine bagize neza, bagize umutima mwiza wo kurwanira igihugu cyabo. Like abantu benshi bari kuvuga iyi patriotism niyo ikenewe kuba buri munyarwanda wese, gukunda igihugu nyine, ukumva idarapo niba rigiye hasi igihugu gitakarijwe icyizere, ngomba kurwanirira igihugu cyanjye. Ariko iyo mentalite y'aba bantu uri kuyumva, iyi mentalite uri kuyikurura y'aba bantu ukayumva kuri iri darapo, mu by'ukuri aba bana batangaje abantu benshi. Reka nsoreza ahangaha, murabizi nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, niba utarakande subscribe ubikore, hanyuma tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu.